Meze gute bantu banje turacyari kuri Kabera series. So noneho uyu musore n'umuntu bita Chris Easy arimo aratwika byatari nyuma yo kuza miliyoni nyi kuri YouTube y'indirimbo bita Inana. None agarinda indirimbo waraye mera twika byatari bayita Basi Sori walaye ari kumwe n'umuntu bita Kizito Pass mbega indirimbo irimera twika gusa yayishyiriye agatwera kayo hanze nago video yayo irasohoka neza ariko nayo ni vuba hangaha. Guys ni fire mbega indirimbo igiye gukora amabara muri Kigali walaye. Guys nubwo umwaka ugiye kurangira akabanzemo baradukubita imizigo reba ke ni soro ndirimbo eshatu mu kwezi kumwe. Guys noneho Chris Easy nawe arabameneramo fire mugende kuri platform y'umuntu bita Chris Easy murebe ira ndirimbo bita Inana n'abatarayireba mu izamu yuzuze miliyoni zirenga n'icumi. Guys noneho muze twatwike waye kuri ira ndirimbo bita walaye igiye gusohoka bita Basi Sori guys. Ariko bano basore mo barategura kuva muri giti business group gose ni irare birimo akora akazi kose bamwe baradukubita imizigo ya danje. Ariko guys abasore mo baratwika mujye kuri platform y'umuntu bita Chris Easy mu muremere gose ni nira empire bita junior giti present rimera twika. Guys nange nemeye byatari noneho mureke tubumvishe kuri ndimbo bita Inana tubumvishe akantu gato n'abatarayireba mugende muyirebe guys. Kalibuni tujane mundu vayo baby nweleke. Guys ni fire byatari na kindi narenza namwe murabyibonera mbega imizigo papa wazana nka reba nk'izi ngizi rwose. Chris Easy ari kumwe n'umuntu bita Kizito Pass ni indirimbo igiye gusohoka byatari mwitegure ino ndirimbo tuyirebe. Mwakoze cyane kureba ino video ni kuri Kabera series. Ikintu wakunze ugishyire muri comment buri kantu kose kare trend mu Rwanda kazajya kanyura kuri Kabera series. Challenge za mbere, lyrics za mbere, amakuru agezwe, update zose ni kuri Kabera series. Kandi guys iki ni ikintu mutibagirwa remember subscribe mukandiyo sabu na kwa buto kumutuku noneho buri video yacu yose izagize muzajya muyibona nk'umurabyo. So guys rero mureke twenjoying life turebe n'izi ndirimbo ziri gusohoka. Mwakoze cyane turi kumwe ciao.